koko Yesu azagaruka. Wakwibaza rero ngo azaza aturutse he, azazanwa n'iki, cyangwa kuki azagaruka, cyangwa impamvu izamugarura ni iyihe, cyangwa azabaje gukora iki. Niba koko azagaruka azaza ryari? Hariho inyigisho nyinshi zagiye zigaragaza umunsi Yesu azazira, ariko ntabwo yaje. Niba koko Yesu azagaruka, niba koko tumaze kubyumvikanaho ko azagaruka, niba ubyizera ko Yesu azagaruka, niba ubyemera ko Yesu azagaruka, ni iki kizagaragaza ko agiye kugaruka? Imirindi yo kugaruka kwa Yesu izatera ihungabana mu isi. Dutangira navuze ngo mbese koko Yesu azagaruka. Azagaruka kandi ava mu ijuru. Uko yazamuwe akagenda bamureba, abari bahagaze bakabihamya, ngo niko n'ubundi azagaruka. Tubyange tubyemere, kudashaka kubyumva no kubirwanya ntibizatuma atagaruka. Uyu munsi wa none hariho imyigishirize, hariho n'iterabwoba. Amahanga menshi aragenda buriza mu ivugabutumwa, cyane cyane iryo kugaruka kwa Yesu. Baravuga ngo iyo ni terorisme, ni iterabwoba rituma abantu badakomeza gutera imbere, bidatuma abantu baje imbere mu mibereho myiza. Ariko ntitwabura kubivuga n'ubundi ko Yesu azagira gute, azagaruka. Impamvu azagaruka, impamvu ya mbere, azaba aje gusohoza iby'ubuhanuzi bwamuvuzeho n'ibyo nawe ubwe yavuze. Impamvu ya kabiri ituma Yesu azagaruka, azaza aje gucungura imibiri yacu. Abantu bajya bahagarara bagashima Imana, bakavuga ngo ndashima Imana ko yambaye agakiza ku buntu, ariko ntabwo turacungurwa totalema, kuko imibiri yacu iracyarwara, imibiri yacu iracyamugara, imibiri yacu iracyasonza, imibiri yacu iracyahura n'ibibazo. Kandi uyu mubiri twambaye niwo udukingiriza gutuma tutabona ubwiza bw'Imana. Impamvu ya gatatu tuma Yesu agomba kugaruka ni ukujyana itorero. Iyo umukristo yitabye Imana, turaririmba tukanezerwa tukavuga ngo umugeni aratashye, ariko umugeni ntaragera kuwamukoye, kibaye yaruhutse imiruho n'imihate y'isi. Yesu azaza ryari? Bibiliya itanze igisubizo, iravuga ngo mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa, mwe gusinda, mwe kugwa ivutu, mwe kuzura amaganya y'isi, mutazatungurwa n'uwo munsi, kuko uzatungura abantu umeze nk'umutego. Umuntu arajya kuri radiyo cyangwa mu rusengero cyangwa kuri kamera nk'uku, babwiriza ibyo kugaruka kwa Yesu akagira amatsiko, akavuga ati ese ibi bintu aho babivugiye imyaka ishize ari imyaka, bamwe barabivuze barapfa, n'ibituro byabo byamezeho ibyatsi, uwo muntu azaza ryari? Iki ni igipindi cy'abanyamadini, ntabwo ari igipindi. Niba isi turimo twishimira, niba ibikorwa byose turimo ntabyo twavukanye, twabisanze ku isi, kandi byaremwe n'ijambo ry'Imana, kuki ijambo ry'Imana ritazasohora ko Yesu azagaruka? Abantu mu isi bashaka kuba uko bashaka, ariko hari uko Imana igushakaho. Iyo uyemereye ugaca bugufi, uwo rero ni utegereza ko Yesu azagira gute, azagaruka. Hari abakristo barengera, hari n'abigisha barengera, bavuga butumwa barengera, bashaka kwereka abakristo ko batagomba gusonza. Turi mu isi tuzasonza kuko ni ubuzima bw'isi. Turi mu isi tuzarwara nkuko abisi bose barwara. Turi mu isi tuzapfusha, tuzabyara abandi babingumba, kuko turi mu isi. Ubuzima bw'isi turabusangiye, ariko icyo turusha dutandukaniraho ni amahoro n'umutekano dufite muri Kristo Yesu. Ariko nagira ngo ngwire ngo isi irugarijwe, isi ifite ubwoba, isi ifite impungenge, kubera ko ibyo tubona ni imirindi yo kugaruka kwa Yesu, kandi nta kizabisubiza inyuma. Inama z'isi n'abanyambaraga b'isi n'abahanga b'isi bazaterana bashakira isi amahoro, ariko ntayo bazabona, kuko ni ukuramukwa kw'isi. Ushobora kumbaza ati none duhungire he? Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.
Reka ngusuhuze nkwifuriza amahoro y'Imana, reka ngusuhuze nkwifuriza kurangiza umwaka neza, reka ngusuhuze nkwifuriza kugubwa neza, kandi nimba no mu bibazo wihangane, ibihe bizahinduka, ibihe biza bigenda bikuranwa. Nagomba nkuremesha yuko ibihe bigenda bikuranwa ku muntu yaremwe uwo ari we wese. Reka rero ngusuhuze wowe uri mu gihugu cy'u Rwanda, reka ngusuhuze wowe uri mu gihugu cy'u Burundi, reka ngusuhuze wowe uri muri Afrika ukurike wumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge, aho uri hose tukubwira ngo Imana iguhe umugisha kubo guhitamo ibiganiro bya gusenga everyday. Reka dusuhuze abantu bari ku mugabane wa Uburayi, tubabwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka dusuhuze abari ku mugabane wa Asia, nawe tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka tukuramutse wowe uri mu gihugu cya Amerika, ku mugabane wa Amerika, tukubwire ngo Imana nawe iguhe umugisha. Reka tugusuhuze wowe uri ku mugabane wa Australia, nawe tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Kuko mubona kuri kamera gusenga evi turi kumwe n'umushumba Habiyambere Gerard. Aho umushumba, amahoro meza, amakuru yanyu? turashima Imana. Imana ishimwe ko Imana ikoreye kuri gusenga everyday. Wari waragwaye ariko Imana ishimwe yuko Imana ikongera igihe cyo kubaho kandi guhaye ikindi gihe cyo kubwira abantu batuye isi ijambo ry'Imana. Nibyo, turashimira Imana. Maze amezi ageze kuri 5 ndwaye. Narwaye hypotension, umugongo nari ngusanganywe, ariho byari ikibazo gikomeye, ariko maze iminsi nivuza ndumva bimeze neza. Ego. Mushumba, Imana irakoze kwitwoye kutuhuha kandi uyu munsi watangira usenga Imana. Reka dusenge Imana. Mana, ndagushimiye uyu mwanya mwiza wongeye kuduhereza kuba imbere yawe n'imbere y'abatwumva bose. Iminsi ishize ari myinshi kubera ibihe by'uburwayi tumazemo igihe kitari gito, ariko warakoze kuturinda, ukarinda na bene data. Nubwo mu isi tugenda duhura n'ibibazo binyuranye, ariko uri igisubizo cyacu. Dufashe rero muri uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ry'Imana na bene data, kuba twumva bose ubaho umugisha, kandi ijambo ryawe rikomeze rizana impinduka mu buzima bwa buri munsi. Kumva wese iri jambo tuyobore, kandi abe ari wowe umwigisha, kuko twebwe tudafite icyo twakwigisha, ariko ufite icyo kwigisha ni wowe. Turagushimiye mu izina rya Yesu, amen. Reka rero tugushimire wowe inshuti ya gusenga everyday, ube maso kurikirana ijambo ry'Imana. Ushobora ko bwa mbere ugeze kuri gusenga everyday, tugusaba ukanda subscribe cyangwa gukora sub, nko uzazubona ibiganiro byacu bitakugoye, kandi tugusaba ngo ibiganiro byacu nuzu kurikirana ku mubera gufashije, uzubihereza inshuti yawe, uzushyira mu magroupe, uzabudufashije kwamamaza ubutumwa bwiza. Mushumba, kazi. Murakoze cyane. Nkuko umaze kubivuga, twongeye gushimira Imana iduhaye umwanya wo kongera kuba kuri kamera dusangira ijambo ry'Imana n'abatwumva bo mu mihanda itandukanye, bo mu bihugu bitandukanye. Turizera ko muduteze amatwi kandi mutwumva. Muri iki gitondo nanejejwe no kuganira namwe ijambo ry'Imana, ariko iryo jambo ry'Imana ngira ngo tuganire ni ikibazo nibajije. Ni ikibazo kibaza ngo koko Yesu azagaruka? Hanze hari amajwi menshi, hanze hari impaka, hanze hari ibyibazwa byinshi kw'iri jambo ryitwa kugaruka kwa Yesu. Wowe undeze amatwi rero unyumva, nanjye nagize ngo dusangire, ngusangiza aya magambo avuga ngo koko Yesu azagaruka. Murumva koko Yesu azagaruka, harimo ijambo ryo kwibaza, hariho ijambo ryo kwemeza, na affirmation et confirmation. Yesu azagaruka. Wakwibaza rero ngo azaza aturutse he? Azazanwa n'iki? Cyangwa kuki azagaruka?
cyangwa impamvu izamugarura ni iyihe, cyangwa azaba aje gukora iki? Ikindi kibazo cyo kwibaza, niba ko kazagaruka azaza ryari? Hariho inyigisho nyinshi zagiye zigaragaza umunsi Yesu azazira, ariko ntabwo yaje. Ariko Bibiliya itanga igisubizo, ari nabyo turi buze kuganiraho. Ese kugaruka kwa Yesu, niba koko Yesu azagaruka, niba koko tumaze kubyumvikanaho ko azagaruka, niba ubyizera ko Yesu azagaruka, niba ubyemera ko Yesu azagaruka, ni iki kizagaragaza ko agiye kugaruka? Ni iki kizagaragaza koko ko azaza? Ikibyemeza, icyo twavuga ngo ibimenyetso byo kuza kwe ni ibihe? Munyemerere dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 21, umurongo wa 26, cyangwa duhere ku murongo wa 25. Haravuga ngo kandi hazabaho ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, kandi no hasi amahanga azababara, bumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. 26. Abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Imana ishimwe. Kugaruka kwa Yesu, imirindi yo kugaruka kwa Yesu izatera ihungabana mu isi, izatera isi ihungabana. Uyu munsi wa none iyo witegereje urasanga isi irahungabanye. Isi irahungabanye mu rwego rw'ubukungu, isi irahungabanye mu rwego rw'imibereho myiza y'abatuye isi, isi irahungabanye mu rwego rwa politike, isi irahungabanye mu bidukikije. Nta kindi kintu rero, nta yindi shusho izabaho izagaragaza kugaruka kwa Yesu uretse ibimenyetso nk'uko turi kubivuga bizagaragaza kugaruka kwa Yesu. Mwanditsi Yeremiya we yaravuze ngo isi iradandabiranye kandi ibaye nk'umusinzi. Ninde rero ushobora gusindura isi muri iryo sindwa irimo? Ntawe, kubera ko ni ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu, ni imirindi yo kugaruka kwa Yesu. Kubemera Yesu Kristo ko yavuye mu ijuru, ko yavuye ku Mana, aravuka, arakura, arababazwa, arapfa, arahambwa, arazuka, asubira mu ijuru. Kuba mwemera, kuba mwizera, niyo mpamvu twebwe tugendera kuri Bibiliya. Iyo dusomye mu gice cya mbere hatubwira ngo iki? Mu gice cya mbere cy'ibyakozwe n'intumwa, umurongo wa 3 n'uwa 4, haravuga ngo amaze kubabazwa ababonekera ari mu nzira, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40, avuga iby'ubwami bw'Imana. Nuko abateraniriza hamwe, abategeka kutava i Yerusalemu, ahubwo murindire ibyo data yasezeranije, ibyo nababwiye. Tugeze ku murongo wa 9 akavuga ngo amaze kuvuga atyo azamurwa, bakimureba igicu kiramubakingiriza, bakiraramye batumbira mu ijuru,
akigenda abagabo babiri barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. 11 barababaza bati yemwe bagabo b'i Galilaya niki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu ubakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mubonye ajyanwa mu ijuru. Imana ishimwe. Amen. Dutangira navuze ngo mbese koko Yesu azagaruka? Azagaruka kandi ava mu ijuru. Uko yazamuwe akagenda bamureba, abari bahagaze bakabihamya, ngo niko n'ubundi azagaruka. Tubyange tubyemere, kudashaka kubyumva no kubirwanya ntibizatuma atagaruka. Uyu munsi wa none hariho imyigishirize, hariho n'iterabwoba. Amahanga menshi aragenda buriza mu ivugabutumwa, cyane cyane iryo kugaruka kwa Yesu. Baravuga ngo iyo ni terorisme, ni iterabwoba rituma abantu badakomeza gutera imbere, bidatuma abantu baje imbere mu mibereho myiza. Ariko ntitwabura kubivuga n'ubundi ko Yesu azagira gute? Azagaruka. Haleluya. Ntabwo tugomba kubihisha, isi igomba kubimenya, yabyemera itabyemera, ariko Yesu azagaruka. Impamvu azagaruka, impamvu ya mbere, azaba aje gusohoza iz'ubuhanuzi bwamuvuzeho n'ibyo nawe ubwe yavuze. Azaba aje gusohoza amasezerano y'ibyo yavuze n'iby'ubuhanuzi bwavuze ko azagaruka. Niba ubuhanuzi bwaravuze ko Yesu azavuka, akavuka, n'ubundi bukavuga ko azagaruka, nta mpamvu ituma rero atazagaruka. Abashakashatsi mu bya Bibiliya bavuga ko kugaruka kwa Yesu, isezerano rishya, isezerano rya kera rigaruka kuri iryo jambo kugaruka kwe, nubwo yari ataravuka, ariko rivuga ko uzavuka azanagaruka inshuro 1527 mu bitabo 39 by'isezerano rya kera. Twajya mu isezerano rishya mu bitabo 26 hakavuga kugaruka kwa Yesu inshuro 318. Byerekana rero ko iyo repetition ni ibihamya kubemera, kubizera ko Yesu azagaruka, koko azagaruka. Impamvu ya kabiri ituma Yesu azagaruka, azaza aje gucungura imibiri yacu. Iyi mibiri twambaye, abantu bajya bahagarara bagashima Imana, kavuga ngo ndashima Imana ko yambaye agakiza ku buntu. Uko ni ukuri kuzuye, ariko ntabwo turacungurwa totalement, kuko imibiri yacu iracyarwara, imibiri yacu iracyamugara, imibiri yacu iracyasonza, imibiri yacu iracyahura n'ibibazo. Kandi uyu mubiri twambaye ni udukingiriza gutuma tutabona ubwiza bw'Imana. Ariko umunsi Yesu azagaruka, uyu mubiri upfa, umubiri ubora uzambara kutabora, umubiri upfa uzambara kudapfa, umubiri usaza uzambara kudasaza. Azacungura iyi mibiri yacu, nibwo gucungurwa kwacu kuzuye kuzaboneka. Uyu munsi wa none twaracunguwe, twarababariwe ibyaha, imitima yacu yarabohotse, twarabatuwe, dufite amahoro yuzuye, amahoro yo mu mutima, amahoro asendereye n'ibyishimo duterwa n'agakiza. Ariko turacyafite imbogamizi y'iyi mibiri twambaye. Mana ishimwe. Niyo mpamvu Yesu azagaruka aje gucungura iyi mibiri yacu. Iyo dushingura turavuga ngo uyu mubiri niwo turambitse mu gitaka utegereje umuzuko, ngo ariko ubugingo bwazamutse bujya ku Mana. Impanda rero nivuga ya Kristo, iyi mibiri yacu izahindurwa, izuke twambara imibiri mishya. Ijambo ry'Imana tubwira ngo tuzaba twambaye umubiri usa n'uwa Yesu. Amen. Impamvu ya gatatu, ibyo ushaka kubireba wabireba mu Baroma ibice 8:23. Impamvu ya gatatu tuma Yesu agomba kugaruka,
ni ukujyana itorero. Itorero ari byo twita umugeni wa Kristo. Ndagira ngo mbabwire ngo itorero, umugeni wa Kristo, bitandukanye na domination cyangwa ibyo nakwita itorero ry'akarere. Kuri iyi kamera twigeze kwiga itorero, mbereka ko itorero riri mu mashusho atandukanye, ariko mu ishusho y'itorero, itorero riri impande zose, abemera Kristo, abizera Kristo bose. Itorero, domination, institution yemera Kristo ko ari umwana w'Imana, yaje yambaye umubiri w'umuntu kandi akambara akamero k'ubumana, akababara agapfa akazuka, bakabyemera, akizera ibyo. Ntabwo rero itorero ari katolike, ari adeperi, ari adventiste, ari methodiste, ari restoration, ari Zion temple. Ni abemera Kristo bizera ku mwana w'Imana yababatuye, yabakijije urupfu rw'ibyaha, bategereje ubugingo bw'iteka. Abo rero bari muri ayo matorero yose mvuze, ayo nakwita adresse umukristo wese abarizwamo. Niyo mpamvu umurimbyi yavuze ngo buri muntu wese mu itorero abuwejejwe muri ryo. Imana ishimwe. Amen. Azagaruka rero aje gutwara itorero cyangwa kuzamura itorero, ariwe mugeni wa Kristo. Abefesi ibice 5:27 haravuga ngo azaryishyira rifite ubwiza, ridafite inenge. Itorero, umugeni wa Kristo. Niyo mpamvu mu byahishuriwe Yohana baravuga ngo hahirwa abatorewe gutaha ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana. Tunezerwe rero, twishime, tuyihimbaze, kuko ubwo bukwe buratashye, umugeni aratashye. Iyo umukristo yitabye Imana, turaririmba tukanezerwa tukavuga ngo umugeni aratashye. Ariko umugeni ntaragera ku wamukoye, afite aho ategerereje, asinziriye, ikibaye aruhutse imiruho n'imihate y'isi. Ariko umwambaro w'ubugeni, teni y'ubugeni, tuzayambara umunsi umukwe azazira. Niyo mpamvu umwanditsi w'Abaheburayo avuga ngo abo bose bapfuye bakizera ntabwo barahabwa ibyasezeranijwe, bategereje ko twese turaganirirwa, turagwa umunsi umwe ibyasezeranijwe, ariko kwambara umwambaro w'ubugeni n'umukwe yambaye, dutaha ubukwe. Ariho umwanditsi yavuze ngo uwo munsi tuzaririmba indirimbo ya Mose n'iy'umwana w'intama. Amen. Imana ishimwe. Amen. Icya kane kizatuma Yesu agaruka, azabaje kwima ingoma ye y'ubwami bw'imyaka 1000 no guca amateka. Ibyo bintu uko ari bine, usomye mu byahishuriwe Yohana ibice 20 niho usanga ayo magambo. Azabaje kwima ingoma ye y'ubwami bw'imyaka 1000 no gucira isi urubanza no guca amateka. Dutangira rero twabaje ngo koko Yesu azagaruka. Yesu azagaruka, ariko azaza ryari? Igisubizo turagisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 21, hahandi twigeze gusoma mu bice 21 umurongo wa 34. Azaza ryari? Umurongo wa 34 aravuga ngo ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si, uwo munsi ukazabatungura. 35 kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze nk'umutego. Imana idufashe. Amen.
Yesu azaza ryari? Bibiliya itanze igisubizo iravuga ngo mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa, mwe gusinda, mwe kugwa ivutu, mwe kuzura amaganya y'isi, mutazatungurwa n'uwo munsi kuko uzatungura abantu umeze nk'umutego. Kuza kwa Yesu kuzatungurana. Kuza kwa Yesu kuzatungurana. Bibiliya iravuga ngo uko ibise bitungura umugore utwite, uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukagera iburengerazuba, nk'uko inyamaswa igwa mu mutego itabizi, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba kumeze. Niko kuza k'umwana w'Imana kuzaba kumeze. Icyo umuntu asabwa, Bibiliya iravuga ngo ni ukuba maso. Kuba maso rero, abantu benshi kubera imibabaro n'agahinda bajya muri za bwate bakararamo, abandi bakareba aho bajya ngo ni ukwimara umubabaro. Ntabwo ari byo Bibiliya ivuga kuba maso. Kuba maso bivugwa ni ukwirinda icyaha, ni ukwirinda igisa n'ikibi cyose gishobora kugutandukanya n'Imana ndetse n'abantu, icyo kigakurwaho. Intumwa za Yesu zagize amatsiko yo kumenya igihe Yesu azagarukira, kubera ibiganiro birambye Yesu yari yaragiranye n'abigishwa. Muri Matayo ibice 24 urahasanga amatsiko nk'ay'abantu ba none bafite. Abantu b'iki gihe bafite amatsiko. Umuntu arajya kuri radio cyangwa mu rusengero cyangwa kuri kamera nk'uku, babwiriza ibyo kugaruka kwa Yesu akagira amatsiko, akavuga ati ese ibi bintu aho babivugiye imyaka ishize ari imyaka, bamwe barabivuze barapfa n'ibituro byabo byamezeho ibyatsi, uwo muntu azaza ryari? Iki ni igipindi cy'abanyamadini, ntabwo ari igipindi, ntabwo ari igipindi. Ndashaka kukubwira ko ntabwo umuntu aba ari kuri kamera atera igipindi, kandi nta n'intego y'igipindi. Pawulo yaravuze ngo ibi nibyo tubabwira tubwirijwe n'umwuka w'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Ndagira ngo munyemerere dusome ijambo ry'Imana. Turebe ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero. Urwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice 3. Duhere ku murongo wa 3. Haravuga ngo murongo wa 3, mubanze kumenya iki, yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi, bakobana, bakurikiza irari ryabo, babaza bati isezerano ryo kuza kwe riri he? Kuhereye aho basogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze uhereye ku kuremwa kw'isi. Petero mu rwandiko rwe arabivuga ngo mumenye iki, mwitondere ibi, mu minsi y'imperuka hazaba hariho abakobanyi bakontrediza, barwanya. Umunsi wa none mu bihugu bimwe barimo bemerera abavuga butumwa kubwiriza, ariko bakaba kondisiyo y'ibyo bagomba kubwiriza. Ntabwo twarwanya umurimo wanyu wo kubwiriza, ariko reka tubaho umurongo wo kubwiriza. Mujye mubwiriza ibi, mubwiriza ibi, mubwiriza ibi, mubwiriza ibi, mwirinde mutazatandukira cyangwa mukarenga uyu murongo. Ariko Bibiliya ntabwo yadushyiriyeho umurongo. Iravuga ngo ubutumwa bwiza butwikururiwe abarimbuka. Ni nayo mpamvu hazavuka hariho abakobanyi ndetse bavuga batese kuva kera byaravuzwe.
n'abasogokuruza wanyu barabivuze barapfuye. Uhereye isi itararemwa, isi ikaremwa, byaravuzwe. Azaza ryari? Isezerano ryo kuza kwe riri hehe? Ushobora gucika intege da, kibaza atari ko imyaka 2000 irasohoye, tuvuga ngo azaza kuva mu gihe cy'intumwa, nawe ubwe yarabivuze, n'abahanuzi barabivuze, abo ndi bakiriho amaso yabo arabishwe, none abo natwe muri iki kinyejana natwe turi kubivuga. Aha amaherezo ntibizaba amagambo. Ndagira ngo mbabwire ngo si amagambo, si amagambo, kuza ko azaza kandi ntazatinda. Murongo wa 5 muri icyo gitabo cya Petero avuga ngo nuko biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera kose, n'isi yakuwe mu mazi ikazengurukana nayo kubw'ijambo ry'Imana. Niba isi turimo twishimira, niba ibikorwa byose turimo ntabyo twavukanye, twabisanze ku isi kandi byaremwe n'ijambo ry'Imana, kuki ijambo ry'Imana ritazasohora ko Yesu azagaruka? Imana idufashe. Impamvu abantu bakomanyiriza bavuga butumwa kutigisha kugaruka kwa Yesu, ndetse bamwe bakabirenganirizwa ngo bihubanganye umudendezo w'abantu, gutuma badakora ibyo bishakiye. Kandi koko ijambo ry'Imana ntabwo ritwemerera kuba uko twishakiye. Pawulo yavuze ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenge. Abantu mu isi bashaka kuba ibyigenge, abantu mu isi bashaka kuba uko bashaka, ariko hari uko Imana igushakaho. Iyo uyemereye ugaca bugufi, uwo rero ni utegereza ko Yesu azagira gute? Azagaruka, kuko yubashye Imana. Reka mvuge ibitekerezo bibiri by'abantu babiri. Uko abakristo batekereza kugaruka kwa Yesu. Ibitekerezo biri mu bakristo ku gitekerezo cyo kugaruka kwa Yesu cyangwa ku masezerano kugaruka kwa Yesu. Ariko hakabaho n'abanyabitekerezo b'isi, abanyabwenge b'isi, abahanga b'isi, icyo babivugaho. Mu myumvire y'abakristo, ibihe byabo byose byuzuye ibyiringiro n'amasezerano y'urugendo rwabo ko rugomba kuzageza ku ndunduro iganisha ku kuboneka kwa Kristo cyangwa ku kugaruka kwa Kristo. Mu ijambo, mu mpinamagambo twavuga ngo ibyiringiro by'abakristo nuko Yesu azagaruka, kandi naza azatumara umubabaro. Haleluya, amen. Impagarara n'ubwoba dufite azabitumara, inzara n'ubukene tuzaba dutandukanye nabyo. Uyu munsi wa none hora mbivuga, hari abakristo barengera, hari n'abigisha barengera, bavuga butumwa barengera, bashaka kwereka abakristo ko batagomba gusonza. Turi mu isi tuzasonza kuko ni ubuzima bw'isi. Turi mu isi tuzarwara nkuko abisi bose barwara. Turi mu isi tuzapfusha, tuzabyara abandi babingumba kuko turi mu isi. Ubuzima bw'isi turabusangiye, ariko icyo turusha dutandukaniraho ni amahoro n'umutekano dufite muri Kristo Yesu. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Ariko ubuzima bw'isi bwo tugomba kububamo, biri gutuma noneho abavuga butumwa bamwe boshya abakristo bakagwa mu mutego wa Satani. Bamwe bakagwa mu buriganya, akaza nko kwa Edouard ti mba nanjye 100 hejo nzabiguha, ntagira akazi ntazabikura, akariganya
nyuma yo kuriganya ubwoba bukaza, agahunga Eduwari yari inshuti yiwe bagatandukana, akagenda akabyinezezamo, agagara mu rusengero agashima Imana, havuga ngo ngo bya bindi ngo byakemutse, ariko ari kwidagadura mu by'abandi yariganije cyangwa mu myenda yafashe adashobora kwishyura, ari kwihandisha imibabaro. Tugomba kwemera ubuzima bw'isi, ariko tukamenya ngo Yesu wacu nagaruka azatumara umubabaro, tuzashira agahinda, tuzishima. Haleluya, amen. Urupfu no gusuza umutima ntabwo bizongera kwibuka. Ibyo ni ibyiringiro by'abakristo ko Yesu azagaruka, bigaragazwa n'umuzuko w'abapfuye n'urubanza rw'abantu bose, urubanza rw'iteka. Hariho jugement final, condamnation, gucirwaho iteka cyangwa kubona ubugingo buhoraho. Nicyo cyatumye Daniel abivuga ngo bamwe bazazukira ubugingo, abandi bazukire gukorwa n'isoni no gusuzugurwa. Iyo ni imitekerereze y'abakristo bemera Kristo. Imitekerereze y'abanyabwenge, abanyabitekerezo b'isi. Mu isi ya mbere antikite, muri antikite abanyabwenge bariho bari Abagiriki. Yesu yabavuzeho, yaravuze ngo Abagiriki bakunda ibintu by'ubwenge, bashaka ubwenge, les philosophes. Abayahudi, idini judaisme, ngo bagakunda ibimenyetso. Ariko Yesu aravuga ngo nta kindi kimenyetso muzabona uretse icya Yona wamaze iminsi 3 mu nda y'urufi. Yaragenekerezaga yerekana iby'urupfu n'umuzuko we. Haleluya, amen. Nta kindi kimenyetso kiruta ibyo bimenyetso. Niyo mpamvu mu bwenge bw'abisi bagenda bagenekereza. Noneho igitekerezo cyo kugaruka kwa Yesu batekereza ko ibi bintu by'abakirisitu ntibibaho, ahubwo bo bemera amateka uburyo agenda yizenguruka ku bihe. Ashaka kuvugira ijambo abantu baryumve. Abanyabwenge b'isi, iyo abakristo babwirizwa cyangwa babwiriza kugaruka kwa Yesu, bose ko babibona, ahubwo bo imperuka bavuga ko ari ukwizengurukaho kw'ibihe. Uko ibihe byaheze bikagenda, ibyo twajyaga twiga kera ngo la terre tourne, n'uguhindukira kw'isi. Nta bundi buzima bw'imperuka buzabaho. Izo ni imbaraga z'abanyabwenge, z'abahanga b'isi, babyandika mu bitabo bakavuga ko nta yindi mperuka, ni ukwizenguruka kw'isi, ko niko bemera ko ari byo abantu bita imperuka, gusimburana kw'ibihe. Bigahitana ibintu. Niyo mpamvu abantu b'igihe bashiraho n'ibihe by'igihe bigashiraho, uko abantu bashiraho n'ibintu by'igihe bishiraho, niyo mperuka. Abanyabwenge niko babibara, ngo nta kindi kintu extraordinaire kizabaho cyagaragaza ko ibyo bavuga Yesu azazaho. Abandi bakavuga ngo ni uguhinduka kw'imiterere y'ibiriho, ibyo bita changement du système temporaire. Changement du système temporaire. Ibyo rero bagenda babigaragaza nk'abanyabwenge, kuko ubwenge bw'abantu bugira aho bugarukira. Ariko mu ibanga ry'umwuka Yesu azagaruka. Amen. Haleluya. Yesu azagaruka kandi abantu bazabibonesha amaso. Ntangira navuze ngo abigishwa bagize amatsiko yo kugaruka kwa Yesu. Uri Matayo ibice 24 umurongo wa mbere. Uwo murongo ndashaka kugarukaho. Nashimye ko tuzajya noneho tugendera ku mirongo ya Bibiliya kugira ngo abantu bashira amatsiko y'ibyo abantu bavuga atari ikigare. Yesu azagaruka
Matayo 24 umva uko avuga. Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero, iterambere, amajyambere yariho, muvuduko w'iterambere wariho. Yesu arabwira ati nimurebe ibi byose muri kurebesha amaso, ndababwira yuko hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Aba baciye intege. Ku murongo wa 3 biherereye bari ku musozi Elayono, ngo abigisha baramwegera baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari? Ibihe? Ibyo byo gusenyuka ubuye rigasigara ritari kurindi bizaba ryari? Tubwire ikimenyetso cyo kuza kwawe ni ikihe? Ni ikimperuka y'isi ni ikihe? Bamubajije ibibazo nk'ibyo nawe uyu munsi wa none uri kwibaza. Tubwire ibyo bizaba ryari byo gusenyuka? Iri terambere ryacu rizagira kirogoya kubera iki? Ryari? Tubwire n'impamvu izabitera ahubwo. Tubwire ikimenyetso cyo kuza kwawe ko watubwiye ko ugiye kugenda cyo kizaba ari ikihe? Tubwire ikimenyetso cy'imperuka cyo ni ikihe? Urumva ni ibibazo, cyo ni ibibazo. Yesu umuhanga arababwira ati ntimushatse kumbaza hano ibizabanziriza kugaruka kwa Yesu, ibimenyetso bimubanziriza. Narasomye Bibiliya, wenda ushobora kubona ibindi nawe, ariko mbona 13 nibyo tuzaganira. Ibyo bimenyetso byose tuzabiganira ko ari 13. Icyambere arababwira ngo iyi Yerusalemu yanyu izasenyuka. Yasenyutse ryari? Mu mwaka wa 70, kubera ko abayahudi bari mu bucakara bw'abaroma icyo gihe. Abayahudi ni burya n'intagondwa, ntibajya bavugirwamo. Banyuranyije n'imiyoborere y'abaroma. Uwitwa General Titus aravuga ngo impamvu abaroma birata kuriya ni iriya nyubako, ni ziriya nyubako badukangisha. Azana amabombe mu mwaka wa 70, arabomora Yerusalemu yose ayigira amatongo, bamwe barapfa abandi barahunga baba imbehe, baratatana. N'uyu munsi wa none Israeli ikirwana nacyo ni iki ngiki. Kubera iki? Kubera ko Bibiliya avuga ngo yaje mube ntibamwemera, ntibamwakira, ahubwo bakaraba amaraso ye. Baravuga ngo imbere ya Pilato ngo aduhamane n'abana bacu ayo maraso yiwe, ariko natuvemo ntitumwemera. Ejo bundi muri iyi minsi mikuru ya Noheli nigishije abantu ibintu 5 byatumye Yesu batamwemera, bituma bafata umwanzuro wo kumukura muri bo no kumwicisha, bamugambanira mu ngoma y'abaroma baramwica. Ayo maraso yabagizeho ingaruka muri 70. Burya amaraso yose ajya agira ingaruka, maraso yose agira ingaruka. Iki gihugu cyacu cy'u Rwanda cyamenetsemo amaraso muri jenoside. Hari abamenyekanye babigizemo uruhare n'abataramenyekanye, ariko ntibazabura ingaruka. Amaraso yose agira ingaruka. N'uyu munsi wa none abagize uruhare muri jenoside y'abayahudi, n'uyu munsi ingaruka ziracyababaho bashaje. Bibiliya avuga ngo muzirinde amaraso kuko sinzabura guhorera amaraso. Amaraso y'umuntu azahorerwa amaraso,
amaraso y'umuntu. Abayahudi rero muri 70, ikimenyetso cya mbere Yesu yavuze cyo gusenyuka kwa Yerusalemu kiba kirasohoye. Titusi arahasenya. Kuva muri 70 bongeye kugaruka kugira igihugu mu 1948 niho bongeye kugira igihugu, Yerusalemu yongera kubaho. Mbarira rero iyo myaka yaciyeho kuva muri 70 kugera muri 1948 abantu baratatanye, Yerusalemu yarasenyutse. Ni ibiryo Yesu yavuze ryarasohoye. Icyo ni ikimenyetso gifatika, historiquement, politiquement, mu buryo bwose gifatika. Icyo ni cyo kimenyetso cya mbere yababwiye. Ikimenyetso cya kabiri uragisanga ku murongo wa 4. Arabwira ngo mwirinde hatazagira umuntu ubayobya. Mwirinde ubuyobe. Niba ari ikintu gikomeye muri iyi minsi ni iki ngiki. Murongo wa 4 n'umurongo wa 5 arabwira ngo mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo, bazayobya benshi. Iyo twiga kantu gake gato, bazayobya benshi. Reka twongere twifashisha undi murongo kuri 23 muri icyo gice n'ubundi tugeze 26. Icyo gihe umuntu nababwira ngo dore Kristo ari hano n'undi atari hano, ntimuzabyemere, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza surinyesa. Abantu rero bari kubona ibintu ngo ibitangaza, donc abantu bari kujya gusenga ibitangaza, bari kujya gusaba ibitangaza aho kwakira agakiza. Wenda nitugira umugisha muri izi nyigisho zacu, tuzagaruka no kuri systeme ya spiriti y'imyuka iri kugenda yaduka. Mu Bufaransa yaradutse, za Amerika yaradutse, iyo myuka iragenda yandukira na Afrika imaze kwandukira gufatwa n'iyo myuka. Kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitaraba, murongo 25, nuko niba babwira bati dore ari mu butayu ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzabyeme, ntimuzabye. Aya ni amagambo ya Yesu yivugiye, ahereza abantu bazizera uhereye ku ntumwa umurongo wo kuzamenya uburyo bazitandukanya n'ibihe, gupima ibihe no kugenzura ibihe. Gusenyuka ku Yerusalemu ikimenyetso cya mbere. Icya kabiri ubuyobe, uburyo abantu bazayoba bakitwa Kristo. Umuvuduko, ibi byose biragenda bigaragarira hehe? Biragenda bigaragarira mu muvuduko w'amadini. Uyu muvuduko w'amadini ni systeme y'ubuyobe, kwihangishaho imyuka, kwihangishaho kuba abahanuzi, kwihangishaho kuba bigisha, nyamara ntawabahaye ubusonga bwo kuba bigisha cyangwa kuba abahanuzi, kugira ngo ibyanditswe bigire gute gusa ibyanditswe bisohore. Ndagira ngo mvuge ikimenyetso cya gatatu dusoze, tuzakomerezaho Yesu yavuze. Cya gatatu, ikindi kimenyetso yavuze, ubwo ndi kuvuga ku bantu bashaka ibindi bimenyetso bishakishwa bati wenda hazaba. Oya, nta bindi, ahubwo tugenzure turebe. Yesu yaravuze ngo muzumva intambara, muzumva urusaku rw'intambara, muzumva n'impuha z'intambara. Kuva Kayini yica Abeli, intambara zaratangiye.
uyu munsi wa none isi yugarijwe n'urusobe rw'intambara, n'urusaku rw'intambara ndetse n'impuha n'ikinyoma cy'intambara. mu miryango mugari, aho bivuga ngo ishyanga rizatera irindi shyanga, akarere, ibihugu, imigabane. Kuva icyo gihe hatangiye gucurwa intwaro, isi yugarijwe no gucurwa kw'intwaro za kirimbuzi, kandi izo bizasohoza imperuka. Fin du temps, nta kibisubiza inyuma, nta nubwo bizasubira inyuma. Ibyo tubona ni ukuramukwa kw'isi. Yesu aravuze ngo nimubona ibyo byose bibaye, muzubura amaso murebe. Uwigeze kuba umukuru wa Leta Zunze Ubumwe bwa Amerika yaravuze ati, dushingiye ku byabaye ku ntambara ya mbere y'isi yose no ku byabaye ku ntambara ya kabiri y'isi yose, hatabayeho kuvuka ubwa kabiri, ne de nouveau, ntawe ushobora gucika iteka rya Golgota y'intambara ya gatatu y'isi yose. Sifa kwa Mungu. Amen. Murumva ko n'abahanga batari mu mwuka, bya bindi byacu tumenyereye, bazi kugenzura ibihe, bazi kugenzura isi n'ibikorerwa mu isi. Yitegereje isi n'ibiri kuyicurirwamo, n'imigambi iri mu mitima y'abantu, n'intwaro za kirimbuzi zicurwa mu buryo butandukanye. Aravuga ngo imbere yacu hari icyo bita Golgota, ntawe uzayicika atabyaho ubwa kabiri, ariyo ntambara ya gatatu y'isi yose. Isi rero ifite ubwoba bwinshi. Ntangira navuze ngo iradandabirana imeze nk'umusinzi. Isi ifite ubwoba bw'ibiyugarije. Ikusanywa ry'ibitwaro bya kirimbuzi biri gutegurwa ku migabane y'isi hirya no hino. Reba intambara z'ururengera uburasirazuba bw'isi, reba iz'uburengerazuba bw'isi. Mu byahishuriwe Yohana ibice 6 umurongo wa 3 n'uwa 4 haravuga ngo ngiye kubona mbona umwana w'intama amena ikimenyetso cya kabiri, mbona ifarashi itukura, n'uyicayeho afite inkota ndende, ahabwa ubutware. Yumvijwe ivuga ngo abantu nibicane, amaraso ameneke. Ni icyorezo cy'intambara. Ifarashi itukura ni intambara, n'ubwicanyi buturutse mu buryo butandukanye. Bityo rero Yesu azagaruka, ariko mbere yuko agaruka hari ibizamubanziriza kugira ngo izo yavuze abisohoze. Ijambo ry'Imana tubwira ngo kugira ngo ijambo Uwiteka yavuze haveho n'inyuguti n'imwe, isi n'ijuru byakurwaho, ariko ijambo Imana yavuze rikagira gute? Rigasohora. Mu myumvire y'abantu no kwinangira kw'imitima y'abantu, ntabwo bari kwakira ubutumwa bwiza bwa Kristo bukiza, ahubwo bari kwakira ikindi utamenya icyo ari cyo. Ariko si ubutumwa bwiza bwa Kristo bari kwakira, ahubwo bari kwakira ibindi bijyanye n'irari ryabo. Bene data, tuzakomeza izi nyigisho zacu, ariko nagira ngo ngwire ngo isi irugarijwe, isi ifite ubwoba, isi ifite impungenge, kubera ko ibyo tubona ni imirindi yo kugaruka kwa Yesu, kandi nta kizabisubiza inyuma. Inama z'isi n'abanyambaraga b'isi n'abahanga b'isi bazaterana bashakira isi amahoro, ariko ntayo bazabona, kuko ni ukuramukwa kw'isi. Ushobora kumbaza ati none duhungire he? Nta handi.
ubuhungiro ni muri Kristo Yesu. Ubuhungiro ni ukwakira ubutumwa bwiza tukaba amahoro. Muri ibyo yavuze ngo naho ndiho, niko na Pawulo yavuze, naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Ibizaza byose bikagusanga muri asiranse ya Kristo, uzazakira kandi uzabibashishwa. Inzara nizo uzabibashishwa, ibibazo by'uruhurirane uzabibashishwa. Ibi byose twumva ntibizaguhungabanya, kuko uzaba uri kuvuga ngo umwami wanjye araje, umwami Yesu araje, nanjye mba kukwitegura no kukwakira. Imana iduhe umugisha. Banteze amatwi, ndagira ngo aya magambo uyakorere meditation. Nta mwanya dufite, abantu bari bize. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana ritari gufata, bariruka. Kandi ijambo nk'iri ritarimo ubuhanuzi, ritarimo amasezerano ya za visa, yatarimo za diplome n'amazu n'ibindi, ntago abantu babwakira. Ariko ndagira ngo ngire ngo aya niyo magambo y'ubugingo, nibura umwana w'ubugingo kandi ushaka kuzabona ubugingo. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Reka mushumba tugushimire, tukubwira Imana iguhe umugisha. Reka dushime n'umuntu yabanye natwe muri higana, tubwire nawe Imana iguhe umugisha. Reka tugusabe ngo mushumba izi ngisho uzazikomeze, kandi utange adresse abantu baba bifuje ko bazaguhamagara cyangwa bakugisha inama. Abo bantu bahe adresse uburyo bakubonaho, ariko ushobora kuba bwa mbere ugeze kuri Gusenga EV, tugusaba ukanda subscribe cyangwa gukora s'abone. Aho mushumba kaze unasoza unasenga Imana. Turagira ngo dusenge, ariko mbere yo gusenga telefone yanjye ni 0788 69 18 13. Ndasubiramo 0788 69 18 13. Igihe icyo ari cyo cyose, umwanya wari wose wampamagara, wanansobanuza muri izi nyigisho turi kwiga, turahari, turiteguye. Reka dusenge Imana. Mana, turagushimiye ko wabanye natwe, kandi tugushimiye ijambo ryawe twakiriye muri aya masaha. Uryumvise wese, uzaryumva wese, izabashe kuzana impinduka mu buzima bwe. Isi iragenda ihinduka, amagambo y'abanyepolitiki arahindura, amagambo avuzwe n'abantu bakomeye arahindura. N'ijambo ryawe nawe nta mpamvu ritahindura, kandi ari ryo rifite ubutware ku byaremwe byose. Komeza kutwemerera rero no kuduha umugisha no kuduha imbaraga. Turimo twegera isoza ry'umwaka, abantu bari muri byinshi, abantu bari mu myiteguro myinshi, ariko bahe no kwitegura ko Yesu azagaruka, kandi bahe kwitegura ko n'urupfu rushobora kubatungura batageze kuri ariya matariki bari kwitegura. Uwumvira ijambo wese arimbanire guca bugufi no kwihana, uwaguye abyuke, warusinziriye akanguke, utari wakumenya rusheho kukumenya ukore ku maso ye. Ndagushimiye kuri kumwe natwe iminsi yose, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Reka tugushimire, tukubwira Imana iguhe umugisha. Ikiganiro naho ubutaha. Shalom shalom. Murakoze cyane. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.